Aya njye namenyere kuri TV 10 akorana n'umukobwa sinibuka izina ryiwe. Mani yego ndamukunda ndamukunda agira YouTube channel ya Yago TV show. Nta buri kintu cyose mbese kubona akantu akarogo kanditse ngo Yago TV show. Nubwo byabagari scam byabo ndabantu bascaminga bakagenda kwitirira amacano bakagira ibiki. Yago ahantu hose nabonaga izina Yago. Numvaga ariho nkwiye kubarizwa. Yago ndagenda ndamukunda none haza kuba n'umuhanzi. Waba warigeze ubimubwira ko umukunda? Mu maso hawe huzuye ukuri gusa udahari, isi yanjye yuzuye umwijima gusa. Ibyo ni byo kumukunda akabizanamo n'amarira. Ntabwo ibyo turi byumvikaneho. Kuki ntakishimira ko akunda umuntu nanjye nkunda? Ahubwo wese kuki atabyishimira? Nta kwanza njye berekamba ntago biri buvemo. Ntago nanjye biri buvemo. Biri buvemo kubera ko hagati yanjye nawe urukundo ubucuti bwanahagarara ariko. Ubucuti mufitanye bwahagarara. Ubucuti dufitanye bwahagarara. Kubera Yago. Dufuye Yago. Kuko naba mukunda. Nta kibazo. Nta kibazo. Ubucuti dufitanye nawe bwahagarara. Okay, fine. Sibyo uremeye nawe nimba yumva nyine ko ubushuti dufitanye bwahagarara. Ubushuti bwanjye nawe bwahagarara. Nta kibazo. Sibyo ari kuvuga ko amarira yanjye ari ingona nyine. Ibyo ndi kuvuga yabifetse ntabwo ari ukuri. Ubundi mwamenyanye ryari? 2022. Nibwo muzira cyane. Bibabaje cyane noneho dupfuye n'umugabo utanatuzi. Mupfuye umugabo utanabazi. Tutazi nimba duhana amahirwe yo guhura nawe. Ibyo ntabyo tuzi. Ntabwo mbyemera ko bibabaje. Mbehe niwiseka. Ibyo ngibyo ari kuvuga ngo ntabwo ngo yaza gukinira ngo filime ngo kuri Yago ngo ni umuntu. It happens. Ayo maplanka turayabona, abantu bakora amaplanka menshi bakajya man. Njyewe ikintu nshaka kuvuga ni kimwe. Uri kuvuga yuko ari gukora prank ubu ngubu? Nabyo birashoboka, of course. Birashoboka cyane. Wowe turakwizezwa n'iki ko atari prank? Yes, reka twongere tubasubize tubifurize byiza mwese mukomeje kudukurikira umunsi ku munsi, amanywa ndetse na nijoro. Reka tubifurize umugisha w'Imana aho muherereye hose mu mpande zitandukanye zigize iyi si dutuye. Njye nitwa Ben, iyi ni Savana TV show. Reka tubahe ikaze. Tubibutse gukora subscribe utarayikora kugira ngo tujye tubona umunsi ku munsi update zacu zigiye zikugeraho gatanu kuri gatanu. Aha twicaye ni kuri Alarm Business Center, ni ahantu heza ushobora kuba wakorera ubukwe, ushobora kuba wakorera inama zigiye zitandukanye, wahakira abashyitsi, ibirori bigiye bitandukanye. Aha hantu bashobora guha serivisi nziza cyane mu buryo bunoroshye. Karibu Alarm Business Center iri hano kwa Padiri Kagugu. Ni hafi ya wani, ni hagati ya wani dura campaign ndetse na kiliziya. Ngwino baguhe serivisi nziza zigiye zitandukanye, nzi neza ko uzanshimira mu nyuma. Yes, kuri kamera wongera ngo muri kubona abantu navuga ngo b'Imana bafite ubwiza bw'Imana. Si byose ko muri kubiseka cyangwa muriho ubwiza bwa Satani? Yego, mu izina rya Yesu. Ndiseko ndi kuvuga. Uravuze mu izina rya Yesu wowe? Oya, nubwo mu izina rya Yesu. Ndafite inzobe ihagije ariko turi beza. Yewe. Ndahamya neza kano bakurikiye Savana bari kubona ko musa neza byatari. Inzobe nayo irimo. Na nubwo idahagije ariko. Ngivuze ngo igikara. Ukeneye yongere yo ngaho? Oya. Ngivuze ngo igikara umuntu ni igikara ubutukanye so inzobe idahagije. Ibyo rambo risigaye. Yes. Tubahaye ikaze, reka tubanze tubakire cyane, mubanze mutubwire amazina yanyu kugira ngo tuze kubana tuzaremo iki kiganiro. Cyakoze harimo uwo tuzi ariko hari n'abantu wenda benshi batakoze, reka tuguhereho. Murakoze. Ni wa mukundwa wanyu Vanessa, madamu wa Mitsutsu mu izina rya sinema. Yego, madamu Mitsutsu. Ni umukundwa Vanessa. Umukundwa Vanessa. Yego, tuguhaye ikaze. Murakoze. Reka twakire Hajati.
Okay, murakoze. Nanyi nitwa Jamila. Izina rimwe siri hagije? Oya. Mila. Namukobwe. Irindi zina ryanjye rya kabiri nango ndikunda. That's why ntakunda kurivuga. Ariko hari umuntu ubikunda udukurikiranye. Kandi yarivuze, iyo urivuze arishima. Okay, rakabwe wa mugani kanyama proud. Nitwa Jamila, Nyiramahoro. Nibyo rero mba ntashaka. Nyiramahoro tugwaye ikaze. Musitirwe n'iki? Oya, no buryo uri kurivugamo bikomeye. Okay, nitwa Jamila Nyiramahoro and I'm so proud n'ukuri. Nyiramahoro nkwaye ikaze. Kandi ndi na Nyiramahoro koko. Nuko munyita Nyiramahoro as you wish. Ndaje nze turebe amahoro yawe, sibyo? Yego, reka tubahe ikaze kandi Assalamu alaikum. Hey, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku baslamu bose bakurikije iki kiganiro. Yego. Yego, umuntu utakuzi uwundi Jamila ni muntu ki? Jamila ndavuga ni muntu ki? Nitwa Jamila nko nababwiye. Ntago ndi umustar, ntago nyina amafilime nka ba Vanessa. Gusa ndi umuririmbyi. Uri umustari w'umuririmbyi. Ah, ntago ndi umustar kuko ibi n'uburyo turirimba amatwebwiye ntago bi turimo indirimbo z'ibishinwa. Dukora amakava z'indirimbo z'ibishinwa. Ntago zireberwa mu Rwanda. Indirimbo z'ibishinwa. Ntago mu Rwanda turazireba. Ntago zireberwa mu Rwanda. Abantu benshi nyine bazireba baba bari mu Bushinwa. Kuko bakoresha platforms izo mu Bushinwa. Uririmba igishinwa? Of course. None se ubu urashaka ndinde nsohora iryo jambo ngo mbwire ngo ngaho turirimbireho. Muri bindi bagiye uretse njyewe n'abadukurikiye amatsiko yatwishe. Okay fine, nago ndi muri mudu neza yo kuririmba ariko ninjyemo awe ndabikora. Oya vane baba na no. Yawe nago ndi Vanessa. Ngo Vanessa niyumva. Nyiramaho vane ndirimba. Nyiramaho baba rero turirimbire ku Gishinwa. Mahoro. Wagize bakagashinwa. Yegereza kamayika. Kakandi nkonde. Kakadayimoni. Kandi arambwiye ngo akakonde reka ndirimbe. Okay. Indirimbo y'igishinwa. Ariko no dupfungikira imana. Uyo. Ntumye munyaye ibintu byinshi ngo ngiye gusobanura iki. Ngiye cyo nkora ndaririmba. Ashi ntawo nzigishinwa kurya nabasobanurira. Wowe cyo nzi ni bice. Icyo nzi ni kuririmba. Yego. Fata indirimbo nzi no gusoma lyrics. Na recording nyine. Gishimwe n'ubundi uragisoma bikene. Eh. Ako nawo nzi meaning. Ntabwo nyine nzi ntabwo nyumva kuburyo nabasobanura indirimbo cy'isobanuye. Kandi usoma lyrics zayo? Lyrics gusoma. Tandukanye umuntu ashobora gusoma igifaransa neza. Ako ntiyumva ibintu ari gusoma icyo bisobanuye. Sibyo? Nuko rero n'igishinwa. Igishinwa ndakiririmba ndanagisoma neza. Ako ntabwo nzi meaning. Ntabwo mbese ndakimenya ako ndi kukiga of course. Hari amagambo nzi. Nakwivuga na present inshuti zanjye family yanjye tutararirimba babara bivuge mu gishinwa kora aka introduction kawe in China. Hore introduction. Okay, dajya hao oshi Jamila horezi Rwanda. Tu n'osego n'ufisha nyina tuvuga manya. Nsko ngo turahagije. Tu na tuvuga manya. On chan chan. Ndavuze nitwa Jamila. Ndi mu Rwanda. Ushaka mvuge nibintu nibihe bindi. Ndi kuri Savana TV show. Let's skip this please. Mbabarire. Ntabwo biraza neza ndacyari umunyeshuri. Sibyo? Mureka ubwo mbaririmbire. Okay, let's go. Ni ku ja dui wo shuo tong hua li do shi pie ren da wo bu kan nang xin ni da wang zi ye xu ni bu hui dong sheng ni shu ai wo yi hu wo de tian kong xing xing de liang liang 我也变成童话里你爱的那个坚持张开双手变成翅膀守候你你要想谁想起我们回家童话故事里
幸福很快乐是结局。哇哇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 ubaye uri gutukana oya abashinwa hago bajye gutukana bagira discipline indirimbo zabo zose bazibari zinkundo cyangwa ari za gahinda cingiye kwijwe ufite cyangwa satani ufite mu bijyanye no kuririmba ni he ndirimbo y'inyarwanda turirimba kugira ngo tumedite ni mu nyarwanda suko kari nyinshira ndirimba yago ndirimba y'Israeli kubera iki yago oya ufite ubwoba ko yatamo gutwara se undi se yamuntwara n'undi ntabwo azamuntwara ndabizi ushingiye kucyo kutamo gutwara se ntabwo nyine yamuntwara aririmba aratashe ndumva ashaka ko duskipping ahubwo tukajya kuri yago oya kuko ndumva ahubwo asize muri mudo kuri indirimbo ya yago kuki uri kumubuza kuri indirimbo ya yago naririmba indi yago se si umuhanzi waririmbye indirimbo zisanzwe undi wese yaririmba wese yaririmbye indi yago turamugarukaho kambaririmbira maso hawe huzuye ukuri gusa udahari isi yanjye yuzuye umwijima gusa waramama ndayibagiwe mbarakana mu gaskiping ndiba wayibaririmba gutera isanzure mayo ntabirenze kwibagirwa imbere kwibagirwa bizere ko iki kintu ibyo ni muri bikuremo twari iki sabigiye kwibagirwa sabutayito zo ndirimbo ntabwo ari igitangaza waranganirije marira iyi ndirimbo ndayikunda niba mbere nari ndirimbye ntabitekerejeho mu maso hawe huzuye ukuri gusa udahari isi yanjye yuzuye umwijima gusa waranganirije umara irungu rirashira mbabarira niba ushaka ko mbaho ntuzansige njyenyine wow nice ufite impano mwana good thank you kubera icyo kizere nakuzuba ndabikunda ariko bari nshyizeho nkiri umwana nkura mbikunda nanjye ntabwo uzi igisobanuro ariko nta n'igisobanuro ntacyo ni nk'uko wambara ku gutwi se hari igisobanuro cyabyuze hari igisobanuro nyine abantu benshi bakunda kwibaza ahantu umuntu afite iherena ahantu handi atari ku gutwi ariko ntabwo bajya bibaza ngo kuki ngo ufite iherena ku gutwi ibyo barabyakiriye bumva ni ibintu bisanzwe no ku zuru ni ibintu bisanzwe no ku mukondoro rifite ni ibanga ryanjye ariko naho ni ibintu bisanzwe aho ushyira iherena njye mbona nta herena rifite miningi ribaho mpfa kubumva bikunze njye mba numva nta kibazo yego reka noneho twinjiye mu kiganiro fureshi mu minsi yashize duretse gukora ikiganiro kuri savana n'ubundi tv show bisanzwe cyari kirimo vanessa yego cyari kirimo vanessa aho yari arimo mu by'ukuri agashyira hanze amarangamutima yiwe yuko akunda nyarwaya inosa uzwi ku izina rya yago pondati uramuzi wowe of course I do ndamuzi cyane nagiye rero mbona comment zawe inbox zivuga yuko abuze kuri Vanessa ibyari matazi byari byo ko nta wundi muntu ukwiriye kuvuga amagambo nk'ayo ngayo atari wowe ni ukuri wabyakira uhite kubona Vanessa ari kuvuga ko akunda yego cyakora ntababeshya byarantunguye Vanessa turaziranye ni inshuti yanjye yego ndari igihe cyose tumaranye ntabwo nari narigeze numva avuga ngo akunda yago ntekereza ko natari yarigeze yumva mbivuga
ariko byarantunguye cyane kubona ari hariya mu kiganiro akavuga ngo nkunda yago nkunda yago mani hamwe yarabivuze bivuge neza bivuge neza okay ngo yaravuze ngo akunda yago aya bivuge nkuko nabivuze bivuge nyine nkuko nabivuze nge bivuge nkunda yago Ngo nkunda yago. Ariko nta mupaka uhari wo kuba nakunda umuntu cyangwa nawe nkasanga umukunda. Okay fine. Ikintu nshaka ko twemeranyaho ni kimwe. Yego ukunda yago we n'umutima wawe uzukuri sibyo? Uburyo umukunda murabyumva. Abigumane? Nta kibazo. Ntabwo yabigumanye yarabisohoye. Ntabwo nabigumanye. No njyewe rero. Si turi inshuti? Ndya ngo mbiki kintu. Nge nkunda yago since kuva namenya yago akiri ari umunyamakuru. Kuri TV 10. Of course. Kuri TV 10. Yahere kuri Goodrich TV. Oya ngira namenya yere kuri TV 10 akorana n'umukobwa sinibuka izina ryiwe. Mani yago ndamukunda agira YouTube channel ya Yago TV show. Nta buri kintu cyose mbese kubona akantu akarogo kanditse ngo Yago TV show. Nuko byabagari scam byabo ndabantu bascaminga bakagenda kwitirira amacano bakagira ibiki. Yago ahantu hose nabonaga izina yago. Numvaga ariho nkwiye kubarizwa. Yago ndagenda ndamukunda none haza kuba n'umuhanzi. Waba warigeze ubimubwira ko umukunda? Ntabwo nigeze mbona opportunity yo kubimubwira. Ako nyuma akona Vanessa bivuga. Nese numva ko bishobora kuba aricyo gihe nanjye ngo mbivuge. Dusobanura noneho byimbitse. Urukundo ukunda yago ni urukundo nyabake. Urwa kivandimwe ni urukundo rw'ubushuti, ni urukundo ruri deep ku buryo mushobora kuba mwabana. Ni urwo rukundo rukunda. Yago urukundo mukunda ntabwo navuga ngo ni urw'ubushuti, ni urwa kivandimwe, ngo ni urwo kubana. Kuko ingiye ikintu kimwe nizera ni uko nta kintu na kimwe kibaho kidashoboka. Sibyo? Ntabwo nyine najya ngo nisize ubure ngo mvuge ngo yago ngushango yago ntabwo yanyemera ngo nta nubwo najya naramvuge ngo yago mukunda kuko ngo nshaka ko tuzabana ibyo ngibyo bibaye ni amahirwe navuga ko yaba adasanzwe ariko ntibanyumve nabi ijuru ryaba ryakumanukiye ni amahirwe aba adasanzwe kuri njyewe kuko nyine ndamukunda cyane urukundo nyine mukunda urukundo numva mufitiye rushobora reka manze mvuge wavuze ntahari sibyo yavuze naragutanze exactly nyine warantanze reka nange mwanya mvuge sawa urumva rata urukundo mukunda rukuyemo ibyo byose nurwashye noneho ndanamufana byonge ndamufana pe man yago ahantu uri hose ubyumve a big fan of you uramukunda ndamufana nkanamukunda cyane kandi yagumenye ko afite umugore uyu munsi wabigenzuta na of course nabyakira nta nubwo byangora kubyakira kumva ko yaba afite umugore ukomeza kumukunda cyane kuko n'ubungubu mukunda reka ntabwo mukunda kuko nzi ko ngo tuzabana oya bivuze ngo urukundo rwawe rero ruri hasi y'urwa Vanessa ko Vanessa aragira ati ngiyewe mani Reka nkubwire impamvu rutari hasi y'urwo. Nako sinabizi sinareba no mu mutima we. Gusa igihari cyo. Reka kupimira ku byo muri kuvuga. Okay. Ushobora kuba ufite girlfriend, sibyo? Girlfriend wawe ufite best friend wiwe. Best friend we yapfa bikamubabaza kurushwa we byamubabaza upfuye. Hari igihe nyine girlfriend wawe akunda best friend we cyane kurushwa gukunda. Rero kumva ko wenga mukunda ngo urukundo ngo rwuko ngashaka yavuze ko ngo abiyumva ngashaka ngo babana ibyo nge bibaye byaba ari umugisha ukomeye cyane ndamukunda ku buryo ibyo bibaye byanshimisha cyane ariko bitanabaye nabyakira kandi ntibyambuza kumukunda
ntanubwo nabyo ne expectinga ntago ribyo ne expectinga ko byabo gusa nyine ndamukunda tu kandi cyane yago uyu munsi aramutse agutenda akakubwira uti yikuremo wabyakira uti nambaye disappointed byanambabaze cyane ariko ntago nabikora wa mafata utewe cyane kuri ko imana aho nahita mwanga pe icyo kintu aho nahita mwanga reka de ijambo Vanessa na kare mbona ashaka kuvuga ni iyihe comment uri bushyire ku mucuti wawe urimo aravuga yuko akunda umuntu wakunze ya yeah. Muri aka kanya nago nzi ngo ndabyitwaramo gute si wakemera se agafata akaboko kamwe nawe agafata kandi no ibyo ngibyo ni amahitamo ubu ngubu aka kanya agapira ni akayego agapira ni akayego ariko njye nabivuze mbere yuko yago mukunda yego ya ni nanubwo ari uyu wenyine ni n'abashuti ni n'abakobwa benshi bagiye banuka cyangwa bambwira nabi bamwe baramamagaraga kuri telefone ngo ni Kongo ngo ni Kongo agiye kwishinza kuri yagongo uramukunda ngo ubwo ugiye kumuriraho hiti no njye yago ntago nje kumuriraho hiti yego yago ndamukunda ndamukunda bya nyabyo yego yago ntago nje kumuriraho hiti ntago nje kumushakiraho ubusitari urukundo rukuri mu mutima njye mfite urukundo rwa yago mu mutima wanjye kandi ndamukunda bya nyabyo biri serious ntabwo ejo bundi nabimubwiye ngo mbisobanure yo ariko yago ngenda mukunda cyane naga kakanya navuga ngo ndashaka ko ambere umugabo cyangwa ambere umukunzi ariko kakanya ndifuza kubimwibwirira visa vituri kumwe yego ko mukunda yego pore sana ariko nyine umuntu wese wavuze ngo nje gushakira ubushuti ubusitari kuri yago nyine yabivuze nk'umunwa wiwe nyine abivugishije akanwa kiwe ariko ntago nje kumushakira ubusitari kubera ko n'uwundi ndumva nta kindi kintu gikomeye nyine cyo kuba navuga ngo kubera ko nyine ariko babibonye kandi bazi yuko abakobwa bose nyine bazi imbere ya kamera baje nyine gushaka ubusitari ariko njyewe ntago ari byo ndimo aka kanya njyewe aka kanya icyo ndiho ni ukugaragaza amarangamutima yanjye yago ntago muzi cyane birenze ariko ndamufana ntago maze igihe kinini nkoresha social media cyangwa nyine mba kuri WhatsApp ngo menye inkuru zo kuri social media ariko aho nyitungiye niwe munyamakuru nagiye numva kenshi n'ibikorwa akora nkumva nyine ndabikunze ibyo bintu nyine bigenda binkurura nkajya ngenda mukurikirana kenshi buri muntu wese agira ukuntu agaragaza amarangamutima ye nibyo ntabwo ngiye naje hano guhakana urukundo ngakunda yago cyangwa ngo gushyira ku munzani urukundo mukunda n'urwo mukunda nanjye mfite ibyo nagaragazamo amarangamutima yanjye sibyo yego ntabwo ndi guhakana ko mukunda yego pe ntabwo ndi guhakana ko mukunda we n'umutima we biza ukuri ariko amuveho please twumvikane kuri iki kintu sibyo ntago ari njyewe suyu si n'undi si turi batatu si turi bane ushobora gusanga ari abakobwa benshi bamukunda yego benshi cyane ariko bamushingukeho oh my god ntago uri muranyumva neza yego iyo ugaragarije amarangamutima yawe umuntu ukamubwira uko wiyumva kuri we sibyo ntago biba bisobanuye ko biri buhite bibuza n'abandi bamukundaga kumukunda ibyo ngibyo by'amarangamutima ngo ararize ngo iki niyo it's up to her ubwo nibwo uburyo yi expressingamo amarangamutima yiwe yego nanjye nkagira uburyo ne expressingamo ayanjye yego ntago kubona ari kurira gutya
ntabwo ari byo byahita bihamiriza umuntu ko ngo mukunda ngo iki ngo byacitse. N'abakinnyi ba filime barakina bakarira umuntu yapfuye kandi atapfuye. Uvuze ko ari gukina filime ko ngubwo? Ntabwo mbizi we n'umutima we babizi ukuri. Gusa ngiye ikintu nshaka nuko amenya ko yago mukunda. Ibyo ni byo kumukunda akabizanamo n'amarira. Ntabwo byo turi byumvikaneho. Vane uri gukina filime cyangwa ni bite? Ya. Ubu aka kanya mwebwe muri bo bifata ukuntu mubishaka. Ariko njye ntabwo ndi gukina filime. Ntabwo ndi kuri seti ngo ndi gukina filime. Oya, ngiye hano ndi kugaragaza ikindimo. Ntabwo ndimo gukina filime. Yego. Ntarubwo ndi gukina komedi. Kandi nshaka kuzikina ntabwo naza kuzikinira ku muntu nkuriya. Oya. Ku rukundo rwawe. Ntabwo naza kuzikinira umuntu nkuriya. Uriya ni umuntu wiyubashye. Ntabwo ari umuntu nkuriye kuza gukiniraho. Mani, uzi kuri seriye mani? Ntabwo ari umuntu nkuriye kuza gukiniraho njyewe. Njye nje kumubwira ko mukunda. Ibyo kuba abandi bamukunda byo. Yaranditse muri komenti ngo yago ngo n'uwanjye ngo kubera iki ngo araza na inbox arambwira ngo kubera iki ngo wagiye ngo kuvuga ngo kuri yago ngo kandi ngo mukunda. Ntabwo kuba mukunda njyewe mbirwanye. Uri kumva njyewe namutanze kuza kugaragaza amarangamutima yanjye. Umuntu mba naramutanze agomba kubyumva ko namutanze. Ubu ngubu yago rero niwe ugomba guhitamo akavuga ngo ese uriya niwe unkunda cyangwa uriya niwe twakundana nawe cyangwa niwe oya oya ahura nawe sinzi. Kuba kuvuga ngo warantanze kuza kugaragaza amarangamutima yawe ibyo ntabwo uri bukore. Kuko nimba ari wabonye opportunity bwa mbere yo kuza kuyagaragaza ntabwo uri bukureho ko nanjye muri njyewe nyine mukunda. Ntabwo biri bukureho ko wenda nanjye iyo mbona opportunity mbere yawe nari kubivuga sibyo. Ibya bwa mbere cyangwa bwa nyuma byo ntabwo biri bukore. Ikindi kandi ibyo ngibyo ari kuvuga ngo ntabwo ngo yaza gukinira ngo filime ngo kuri yago ngo ni umuntu it happens. Amaplanka turayabona abantu bakora amaplanka menshi bakajya mani. Njyewe ikintu nshaka kuvuga ni kimwe. Uri kuvuga yuko ari gukora prank ubu ngubu? Nabyo birashoboka of course. Birashoboka cyane. Wowe turakwizezwa n'iki ko atari prank? Nyine ubwo umuntu wese agomba kubifata uko abishaka. Siko bimeze. Abandi bantu behind ntago bundi nanabitayeho ndi kurebana n'uyu nguyu turi kumwe. Yego. Uyu nguyu ndi kurebana nawe. Vane. Yego, Vanessa turi inshuti. Turi inshuti kandi tumaranye n'igihe kinini. None se ubwo nimba muri inshuti kuki tutakishimira yuko akunda umuntu nawe ukunda? Kuki ntakishimira ko akunda umuntu nanjye nkunda? Ahubwo wese kuki atabyishimira? Nta kwanza njye bereka mba ntabwo biri buvemo. Ntabwo nanjye biri buvemo. Biri buvemo kubera ko hagati yanjye nawe urukundo ubucuti bwanahagarara ariko. Ubucuti mufitanye bwahagarara? Ubucuti dufitanye bwahagarara. Kubera yago? Dufuye yago. Kuko nawe mukunda. Nta kibazo. Ubucuti dufitanye nawe bwahagarara. Okay, fine. Sibyo. Uremeye nawe. Nimba yumva nyine ko ubucuti dufitanye bwahagarara. Ubucuti bwanjye nawe bwahagarara. Nta kibazo. Sibyo. Nta kibazo. Nimba nyine we muri we yumva ko bwahagarara kubera yago buhagarare. Buhagarare. Ntabwo ikintu rero n'iki kintu kibabaje se? Ikintu kibabaje ni ukuntu yago aho yicaye nawe we atashobora kumenya ngo ninde muri bana babiri umukunda by'ukuri. Ntabwo rero mu mitima yacu kurira gutya ntabwo usobanuye ko ari kuvuga ukuri. Kurira ntabwo bigaragaza ukuri k'umuntu. Ibyo bintu nabihamye ijana ku ijana. Ibintu bita amarira y'ingona si mubizi se? Umuntu nyine ajya aho akiriza ukagira ngo ibintu byacitse. Uravuze ngo ari kureba amarira y'ingona? Nabyo birashoboka cyane. Wemeye gutandukana na Vanessa? Nemeye request yiwe. Si ubivuze bwa mbere mwumva ngo ubucuti bwanjye nawe ngo bwahagarara? Ariko nawe urakomfirimye? Ndabikomfirimye of course. Buhagarare. Vane, wemeye gutandukana n'umushuti wawe kubera yagumana?
umva nkubwire umva nkubwire umva nkubwire ntabwo mvuga ngo hano ngo kumuharira ngo kubera ko ngo yavuze ngo kakunde yago ngo kubera ko ubushuti bwanjye ngo dufitanye ngo nabo ngo nabo ngo nagira subwo mbyite ngo iki ngo nabukomeza nyine ngo ngakagumana n'umuntu nkunda oya wajye wabona bari kunogafuha oya ubaka kanya yago aramutse afite undi muntu ntazi ngewe nyine ntazi aho nyine nta kindi kintu nakora ariko yaba ari umushuti wawe bwo ariko noneho kuvuga ngo ngiye ngo kubera ko mukunda ngo nimuharire ngo ishuti yanjye na Yafumwamo ukanarwana nago ngiye ibyo ngibyo turi bubyumvikaniwe nago bishoboka ntabwo bishoboka ari kuvuga ko amarira yanjye arayo ingona nyine ibyo ndi kuvuga yabifetse ntabwo ari ukuri ubundi mwamenyanye ryari ntabwo ari ukuri wowe na mushuti wawe mwamenyanye ryari abikwibwiriye muziranye kuva ryari 2022 nibwo muziranye n'uyu munsi kwa muri shuti ariko mukaba mwemeye gutandukana kubera yo Vanessa turi inshuti nta nubwo tujya dukunda no gushwana ni inshuti zanye bimaranye igihe tujya dukunda no gushwana kwakunda abantu bashwana bakaniyunga bivuze ngo ni ubwa mbere mujyanye beef ni ubwa mbere none isi kumva ni ubwa mbere tujyanye beef ariko nyine niwe ushatse kubikomeza nyine se wamumuhariye mana ntabwo mbikomeje ntabwo se ndetse ndi why do I have to kubera iki ngomba kubera iki se nyine wundi ngomba kumuharira kuki wumva ngomba kumuharira nuko yagutanze kubivuga nuko nagutanze kubivuga wantanze kubivuga ko ntabwo ntanze kumukunda please tubyumvikaneho waje rute wowe nge nakubwiye ngo yabonye opportunity yo kumubivuga bwa mbere yuko nge nyibona muri mwebwe ninde wizeye ko yagazamyemera nge nimbara umuntu ugirira icyizere nge nigirira icyizere mu buzima bwanjye nizigirira icyizere mu buzima bwanjye nizera ko nta kuri umuntu atagira urumva kana hafi umuntu atava buri muntu wese agira umwihariko we aka kanya umuntu ashobora kundeba ushobora kundeba ukagira icyo nkundaho uriya kandeba akagira icyo nkunda gitandukanye n'icyo wankunzeho mbese buri muntu wese agira umwihariko wiwe nta nubwo mvuze ko kuba kuyiwe atamwemera ntago ari icyo nsobanuye ariko njye nigirira icyizere gikomeye cyane yego ubu ufite kwizera yuko yago azahamya neza yuko muri mwebwe babiri ari wowe umukunda by'ukuri ibyo sinabivuga sinabivuga ariko icyo nzi nuko ngewe ni icyizere mba nkifite cyane yego Vane njye rero ndabona waharira mushuti wakujya mu mutandukane wamuharira ubushuti bugakomeza kuko imana mana igira abasore benshi usanga sindi umusore mana ubundi kuki ngewe mutankunda Beni nimba ari na Beni ntago mbizi ariko iryo jambo ry'umbabaro naryibagirwe kumana siko biri siri ngerega dukora cya kigano cya mbere warambwira gutara umushuti wanjye tujya tumurwanira muri karitsiye biri aho ngaho ngira ngo ni brague njya kubona mbona komeye nagaruye harundi nagaruye harundi nagaruye we nta kintu ajya kubwira ku byo watangaje nyine kandi nkubwira ko ari wowe wampamagaye akantu ukagura ngo kubera iki ngo yago wanjye ibintu nyine ibintu byinshi nk'ibyo ngibyo ariko abo bose nta kintu bimbwiye icyambere nifite icyambere cyo nuko yago namubwiye ko mukunda bwa mbere y'abandi bakobwa bose batekereza ko bamukunda Murabo bose bamukunda bakosore nawe Ben warabivuze muri cya kiganiro warabivuze ngo ni ubwa mbere ngo haje umukobwa muri entertainment akabanga akunda yago ntagara uyu wa mbere nawe umukobwa witwa ntago nzi izina rye wawe ndi manga I'm sorry ngo nawe nyine cyabiteye urano yarabivuze ngo akunda yago naramwumvisha bivuga yabivuze mu by'ubushuti biraho ariko aramukunda aramukunda reka nkubwire rero nimba yaravuze kamukunda yavuze ko amukunda mu buryo busanzwe yego ariko nge ndamukunda yago ndamukunda mu buryo budasanzwe abyumve neza we nimba mukunda mu buryo budasanzwe wowe mukunda mu buryo nge mukunda mu buryo budasanzwe mu gihe wowe ndamukunda mu buryo busanzwe mu buryo busanzwe ngo mu bushuti ngo kubera ngo karirimba neza ngo kubera ko ya nibyo ndabimukundira ariko hari urundi rukundo mukunda rutari mwibyo byose yego
kuko urwo ngi urwo rufitwe n'abantu benshi ariko ngiye urwo mfite ntago rusanzwe eh iyo wumvisha abantu bavuga ngo bangayago abo narabikubwiye no mu kiganiro gishize narabikubwiye ko bambabaza no ku rwego rwo hejuru ubu DJ Brianne uvuga ngo abanyarwanda bangayago cyangwa se abantu benshi bangayago umuntu wese wangayago umuntu wese uzi ko yangayago na uramwanga nange ndamwanga ukabura rivuze ntabwo uzi yuko kwanga mugenzi wawe ari cyaha yandabizi wambwiye kukijijwe yandabizi ko kwanga mugenzi wanjye ari cyaha ahaka buriya nta n'icyaha Imana itababarira kandi ngiye ntago nzi ibintu by'uburyarya n'ubucakura ntago ngiye mbizi ibyo bintu ibyo bintu ntago ari ibyanjye nimba ngukunda ndagukunda nimba nkubabariye ndakubabariye nimba nkwanga nabwo ubwo ndabikubwiye ko nkwanga ubwo ntago nta bintu byo guca ku ruhande ngo rwose ngo ngukunda gutya ariko nanone ngo nkakwanga gutya ibintu bya kimberese gutyo kuki mushuti wawe umukunda utamukunda ya mushuti wanjye nuko hari icyo tudaho tutari kumvikanaho ikintu cyo gukunda yago cyo nago tucyumvikanaho pe kandi wumvisha ko nawe mbimubwiye nge nimba yumva ko yago atabu wanjye ubushuti bwanjye nawe bwahagarara bikarangira ya ubushuti mufitanye ubushuti bwanjye nawe bwahagarara nimba yumva ko ntakunda yago nyine ngo mukunde nyine nkuko mbishaka kumukunda kuko nge ndamukunda cyane kandi ngomba no kubimubwira cyane ko mukunda ni igiki wicuza kuba ufite umushuti wawe ariko mutari guhuriza ku kintu nk'icyo ngicyo ikintu nicuza cyangwa cyanambabaza nuko ubushuti bwanjye nawe butandukanyijwe n'umuntu n'umugabo igitsina gabo ni igiki wicuza kuba umushuti wawe warisanze akunda umuntu mukunda ukunda nawe iki nicuza ko ari nasi ikintu cya mbere kibabaje ni ukuntu mu bintu byose yihutiye kuvuga ngo ubushuti bwanjye nawe bwahagarara kubera yago ariko it's okay for me kuko ari we biturutseho hatari njyewe ubwo umutima wanjye nta rubanza mfitanye nawo ariko nta nubwo nabiha ibyo avuze ntabwo ndi bubihakane ngo Vanessa mbabarira ubushuti bwacu ngo yagonda nta kibazo buhagarare uzi ukuntu kuba mwicaranye gutyo ari byiza mani none ngiye ndikumva uburyo mugiye gutandukana biri kumbabaza mani nibyo yahisemo ariko nibyo yahisemo ariko nawe wabishimye no of course ni wabihisemo so why not se nyine nta mwemerera ibyo ashaka rwose ngo wabishaka buhagarare washaka ko buhagarare rwose buhagarare pe buhagarare mani muri seriye buhagarare oya da and that's okay nizo ntago muri uze gutahana dutahana tujya hehese ndakona nubwo dutaha ahantu hamwe nubwo dutaha ahantu hamwe bibabaje cyane noneho dupfuye n'umugabo utanatuzi mupfuye umugabo utanabazi tutazi nimba duhana amahirwe yo guhura nawe ibyo ntabyo tuzi n'ubwo ibyo ariko bibabaje mbehe ntiwiseka urumva ukuntu ibyo bintu bibabaje umuntu ntago atuzi nanjye yago sindamubona face to face nyine namukunze emotionally ntabwo ndamubona face to face ngo numve kuba nahura nawe ukuntu bimeze muri njyewe namukunze ntamuzi noneho umuntu ntazi nawe utanzi atumye ubushuti nari mfitanye n'inshuti yanjye tumaranye imyaka igiye kuba itatu buhagarara kandi twariye kuba atanzi nta kintu bimbwiye mani noneho se muzi uyu mukobwa ngiye ibyo kuba atanzi uyu mukobwa muzi ukuntu kuri muri icya mbere ni uko namubwiye ko mukunda muzi kuri telefone yanjye umukobwa yitwa kujya mbemeza ubushuti twadufitanye ndamukunda nyine yambere inshuti nziza kanze mbeke izina ryiwe muri telefone yanjye ukuntu yanditseho kuri nimero ze murabibona handitseho ngo iki
yego handitseho ngo real one ubu ugiye kwandikaho ngo iki noneho cyangwa urahise ntawe yansiba nimero z'abantu izina rirakomeza ari iryo oya ndarihindura urashyiraho ngo iki Vanessa none se ubwo ibyo ngibyo nibyo uri kurata ngo reba ngo uko izina ryanditse izina se rihurira hehe n'ibyanyaryo cyanjye aba mfite nimero z'abantu benshi ibyo ngibyo mu bantu bose mfite haba hari impamvu abantu bose mfite ngiye nkwere kuko wanditse muri telefone yanjye nta kibazo ngiye mbikwere kuko wanditse muri telefone uko nanditse muri telefone yanjye mbikwereke ndi kuvuga ukuntu bibabaje kubona ngewe nyine mbi okay fine nta kibazo uri wowe nyine uri kumva yuko nyine ari ibintu birenze bikaze ngo kuba nanditseho gutyo nawe twereke ukuntu wanditseho nabo twereke izasheri wawe tazane za boyfriend wawe handitseho your heart ariko usibye ko ntazi n'impamvu ashaka kubyerekana nange impamvu mbiberetse ni ukugira ngo mbereke ubushuti twari dufitanye sibyo kugira ngo muri nimero z'abantu barenga 1000 aba ari nimero ye nandikaho ririya zina ni uko nyine hari ikintu mba naramubonyemo kiri riyo nubwo cyaba gihari ntabwo kuba ngo wavuga ngo handitseho ngo izina ngo nyine rigaragaza ngo ikintu cyihari ubuse ngiye nsuko ureba uko wanditseho muri telefone yanjye nyine bisobanuye ko twari inshuti ngiye kukiyanditseho bisobanuye ko nge nawe twari inshuti bisobanuye ko nge nawe twari inshuti yari ko nange nabikubwiye ngiye ko najya niyoberanye ngiye ibintu byo kwiyoberanya ntabwo ngiye njya mbikunda wowe urandikaho ngo iki ngiye ntabwo ndi bubihindure ndanabigumishaho gutyo gusa ariko nimba yumva yago atabu wanje ngiye ndi singo ni nayo mpamvu ndi kubivuga nta gihunga mfite kuko nta muntu mbangamiye n'umwe waretse nka guha pasi mu diaspora ngiye nta muntu mbangamiye n'umwe nta n'uwundi muntu nshaka ngiye nshaka yago kandi namaze kubimubwira igisubizo ni iki ntatagusubiza ntatansubiza nzamwisangira no mu rugo iwe ngiye kubimwibwirira noneho turi kumwe we nataza kunyirebera cyangwa nyine nganumeho basi duhore ngiye nzajya mu rugo we kubimwibwirira mu myaka yose umaze se ubona ko utarajyayo ntabwo nari mfite uburyo ariko ubu noneho mfite uburyo ntabwo nari mfite uburyo ariko ubu noneho mfite uburyo ufite uburyo bwo kujyayo mbere wari warabuze cyane bwa mbere ntabwo nari nzi ngo kujya kuri kamera bigenda gute cyangwa ngo umuntu ngo yabinyuze hehe ngo kugira ngo abwire umuntu ko amukunda ariko ubu noneho mfite uburyo bwo kubimubwira mbese kuba warabivugiye imbere ya kamera byose biguha uburyo bwo kuba cyane kubera ko iyi ngiyi rega ubungubu ubutumwa bwose nshaka guha umuntu uwo ari we wese nabumuha si byo rata yego nabumuha kandi bukamugeraho neza nta nimero ye ngira ngo namuhamagara kuri telefone ariko hano yabaye inzira nziza ya bugufi bwanjye kugira ngo mbashe kumwereka amarangamutima yanjye bivuze ngo kuba utangiye kubona abantu bari kuza bivugishwa ngo baramukunda ugiye gufata desizo zo kuzamwisangira mu rugo ibyo sureba ko uyu nguyu yaje nyine akaza nyine kumvangira ibintu kumvangira gutya ari kubinyamo azi kubinyamo aza mvangira noneho ngiye nzajya mu rugo iwe natansubiza vuba nzajya mu rugo iwe ngo naje ngo kumuvangira icara utuze rwose hari n'abandi benshi bamukunda bazaza kukuvangira bashaka ko bamukunda cyangwa batanamukunda ntago bindeba ibyo ngibyo ntago bindeba nakubwiye ko nta kintu bimbwiye rero kumbwira ikintu kimwe sibyo ariko kuba nateye intambwe yonyine yo kubyerura nkabibasha kubimubwira icyo cyonyine kirasobanutse uko kwerura wakoze nanjye nabikoze ahubwo reka mbwira ikintu kimwe ugomba kumenya nimba uzi ko ukunda umuntu ukundwa n'abantu benshi ubizi neza ko amaso yawe yamubonye n'abandi bayafite cyangwa ibyo yamukundiye n'abandi nabo babibona jya utuze kumva ntiwumve nyine ko ushaka ngo ukaba uwawe wenyine tuza hari abandi benshi bamukunda muri abo benshi rero nanjye ndimo
nimpamvu byo nikwibwishwa ngo byo kuguharira ngo ndeke ngo yagongora mugumana wenyine bitari bukunze sizera ko ariko ibyo ngibyo nyine uri kubyivugira nyine uri kubivugira hangaha nyine gurike ariko ntago wabasha kumbwira ngo reka yago gutese nanye ntago nakubwiye ngo mureke mugumeho ariko nanye ndamugumaho ntago ndi bumureke ngo kubera ko ngo umukunda ese wundi mwatinyutse mute kubwira abasore ko mubakunda kandi umuco nyarwanda icyo kintu tutakiza uzi ibintu byose na ibintu uzanye noneho uzi ibintu byose byahindutse byari umuco nyarwanda byahindutse no ampretse kubwira umuntu bugariye batambitse ibiti mu marembo baracyugarira nago hari inzugi nago bakinga bagafunga bagashyiraho ingufuri byose byitwa kugarira oya ibyo byitwa gukinga kandi kera byitwaga kugarira nimwe mwabihinduye ibintu byinshi byarahindutse my friend ubu namwe mwarisobanukiwe umuntu ngo uramukunda numva ntayitangaza kirimo mwarisobanukiwe cyane ntabwo ntagitangaza kirimo hari ikirimo se kuba wabwira umuntu ngo uramukunda njye no mu buzima busanzwe nkunze umuhungu atari nibyo kuba nkunda yago bino ngibi byo kuza kuvugira kuri kamera ntabwo njye nakunda umuntu ngo nyine ngo mbyicarane no ubigumane why not se ntabimu kuki se wumva yankunze yabimbwira akiruhura uwo mutwaro njye ndinde wo gukomeza kwikorera uwo mutwaro wo gukunda umuntu nabimubwiye shahura si urukundo kabisa ni rumwe gitokoheremye ngo ni amadayimoni ntabwo ari amadayimoni ntabwo ari amadayimoni ni iyihe mpamvu se ujya gupfa uhagaze wumanya ibintu kubera iki bivuge ubikunda bikunde ubyanga byange ariko wabivuze rero mwitinda ngo yarize ngo iki yes yego nanjye nta kindi kintu namubwira uretse kumubwira ko mukunda urumva mbimaranye igihe kinini narabuze aho nabivugira aho nagaragariza amarangamutima mufitiye imana ishimwe rero ko mpabonye akaba akanya agiye kumenya ko mukunda so ntabwo nanone ntasoza nababwiye ukuntu nkunda mama wanjye niwe muntu wa mbere muri iyi si untera motivasiyo yo gukora icyo buri kimwe icyo ari cyo cyose ndamukunda cyane ntabwo ukuntu mbisobanura ndamukunda pe aho uri hose byumve ko ngukunda mama wanjye ndamukunda ibintu bitatu bihariye kuri mama wawe ntazi ku bandi badamu bituma umukunda kurusha ni ibihe mama wanjye mu by'ukuri n'abantu bose bamuzi bajya babimbwira ntabwo ameze nk'umuntu wajyana ntabwo ari umuntu wajyana umumarayika imana yatwoherereje yitire nk'abamarayika ndamukunda cyane ni umubyeyi mwiza tubere umubyeyi mwiza nawe aradukunda azi kwihangana agira kwihangana gukomeye cyane muri we turashobora kuba tutaramubereye abana beza uko yabyifuzaga ariko yatweretse urukundo ni umubyeyi uzi kubana umubyeyi uzi icyo kwitwa umubyeyi ari cyo mbese ni urugero rwiza rw'ababyeyi ndamukunda cyane kandi agira umutima ukomeye rero agira azawugumane umutima ukomeye agira azawugumane kandi imana ijye imuturindira mpaha ndagukunda ahari yumve ko akunzwe kandi tumusabiye imigisha itagabanyije ni ukuri warakoze ku mubyeyi ni gake cyane uzasanga abantu bashimirwa bakiriho akenshi usanga abantu babashimira bamaze gutaha bavuye mu isi ariko wowe biba byakurenze ukavuga uti meri warakoze uri umubyeyi byinshi bitandukanye Vanessa ndi kubona agifite byinshi ashaka kuvuga abantu benshi nyine tubwira abantu ko tubakunda bamaze gupfa bamaze kuva mu mubiri ntabwo nasoza ntavuze uburyo nakundaga vava valentina dore imbogo naramukundaga cyane ku rwego rwo hejuru
nkumva nyine ndamukunze. Ikintu cyambabaje kikambabaza kirenze ibindi n'uburyo yapfuyemo nifuzaga kujya kumusura ku bitaro. Nago muzi birenze namubonaga gutya kuri social media nkuko n'abandi bose batubona, ariko buriya iyo umuntu yavuye mu buzima nibwo abantu bamenya agaciro ke. Yatangiye tumwita ikintu, tumwita uruntu, tubona ari igikobwa kiraho kidafite iyo kiva n'iyo kijya, ariko nago nakumvisha uburyo yadushimishije. Yaduhaye show, yaradushimishije. Uriya mwana w'umukobwa yaradushimishije cyane, ariko ahari aharuhukiye ayumve ko mukunda. Imana yo mu ijuru imurinde ibihano byo mwumva. Ndamukunda cyane, ntago nigeze mbona amahirwe yo kujya kumusura, ariko nzajya gusura abana be nimba kuko bahari nkuko nabibonye. Barahari, ndumva nzajyayo. Tuzambwire nkwerekeza. Iya, ndumva nzajyayo, ndi kubipanga, ndi kubitegura. Ariko vuba, naramukundaga cyane, yapfuye nifuza kujya kumusura ku bitaro, ndimo kubipanga, ariko nyine ntarabishyira mu bikorwa. Reka tumubwire ngo rest in heaven. Iya, rero ntabwo ndi muri abo bantu bagomba, kiriya kintu cyampaye isomo. Ntabwo ndi muri abo bantu bagomba kubwira abandi ko babakunda, ari uko batakiriho, batakibasha kubyumva. Wigeze ubimubwira so ndakiriho? Akiriho nta mahirwe nari nakabona yo kubimubwira. Nibwo nyine nari ndi kwinjira muri ibi bintu bya sinema, numvaga ariho tuzahurira. Ariko nyine kuba yaratashye tutabashije guhura, ubwo niko Imana yabishatse nakundi. Ariko aka kanya ndacyafite amahirwe yo kubwira uwo nkunda ko mukunda. Yego. Yego, ndagukunda. Reka nsoreze aha ngaha nkubwira ko ngukunda cyane. Nungirira umutima, ukumva wamfasha, ndifuza guhura nawe. Akakuruhura umutima? Ndifuza kumuruhukira nkabimubwira. Cyo. Nkabimubwira turi kumwe, yabakoze cyane. Yesu we. Murakoze. Vane Paul. Yes, reka tubashimire kandi tubifurize byiza mwese muri mukomeje kudukurikira. Reka tubifurize umugisha w'Imana aho muherereye hose mu mpande zigiye zitandukanye. Nkubutse gukora subscribe kuri Savana TV Show kugira ngo utazatire ujye ubona update zacu mu buryo bukoroheye cyane. Turabashimira mwe twa turi kumwe hano. Natwe turabashimira mwe muri iki kiganiro.